ibintu byangiriye umumaro kuri njyewe bihita bibigira umumaro ku bandi. N'ubumenyi Sibomana Aimable uri mu kigero cy'imyaka 25 yakuye mu ishuri ry'imyuga. Ubu buryo bwo guteka bihendutse yaje kumurika mu imurikagurisha ry'ibikorerwa mu Rwanda ryateguwe n'akarere ka Kicukiro. Igitekerezo cyo gukora imbabura Sibomana avuga ko ngo yagikomoye ku kibazo yahuye nacyo cyo guhendwa n'amakara. Ikibazo ni njyewe ubwanjye nihereyeho kuko amakara yari yarandembeje. Ndavuga ati reka mfate umwanzuro wo gukora imbabura ijyaho ikara rimwe rikaba warimanyagura ugahisha nk'ikiro cy'umuceri cyangwa ibiro bibiri. Urumva ni ibintu byangiriye umumaro kuri njyewe bihita bibigira umumaro ku bandi Banyarwanda, bibigirira umumaro ku muntu wese ushobora gukoresha ino mbabura. Imikoreshereze y'imbabura byemezwa ko ihendutse irasobanurwa n'umwe mu bahawe akazi na Sibomana Aimable. Aya mazi agiye guhishwa cyane cyane n'amashanyarazi afatanyije n'amakara. Urabona ko hano turi gukoresha power back kubera ko umuriro wagiye.